Urashaka kugabanya ubunini ukoresheje uburyo bwiza butagira ingaruka? Urashaka se kuba utagira indwara zikwataka iteka ugahorana ubuzima buzira umuze? Wari uzi se ko hari ibimera Imana yashyize ku isi ngo byunganire mu kukuvura indwara waba ufite? Sobanukirwa ibijyanye n'imirire myiza, massage na reflexology, maze nizo waba urwaye urebe ngo zirahunga. None se ubu nabigirane? Tega amatwi nkurangire, ndetse n'abafite ibibazo by'umubiri n'indwara zitandukanye nabo babyumvireho. Igisubizo cy'ibibazo by'umubiri wawe ni ivuriro Rengera Ubuzima, wivurisha ibimera. Tugurisha kandi tukanaranguza ubuki bw'umwimerere, igisura, romari, tim, stevia, ibumba ry'amoko yose n'imitobe y'imbuto. Tuvura dukoresheje imiti ikomoka ku bimera. Muri Rengera Ubuzima dusohora imyanda n'uburozi mu mubiri. Abafite ikibazo cya tirikominasi, muri Rengera Ubuzima turabikemura. Ababaswe n'inzoga n'itabi, tugufite umuti ukomoka mu bimera maze ukabivaho burundu. Mu ivuriro Rengera Ubuzima, wivurisha ibimera, dusuzuma indwara zitandukanye, tugatanga ubuvuzi bukomotse ku bimera, tugakangura imyakura y'umubiri, ibi bizwi nka reflexology massage. Dutanga inama ku mirire n'ibyo kurya, ubujyanama ku bafite ihungabana, ndetse n'amahugurwa ku mishinga iciriritse. Ku bafite ibibazo by'indwara zo mu nda nk'igifu, amibe, ndetse n'izindi ndwara zitandukanye, indwara zifata mu ngingo nk'umugongo na rubagimpande, igisubizo ni ivuriro Rengera Ubuzima, wivurisha ibimera. Dukorera ku kinamba cya mbere hafi ya station Kobi, Nyabugogo, ku muhanda ujya Kimisagara, mu nyubako ya Kaizen Hotel. Muradusanga kandi muri gare ya Musanze, ku muryango wa karindwi uhereye kuri Virunga, ukaba umuryango wa kabiri uhereye kuri Agence ya Shalom. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri 0782 83 08 39 cyangwa 0782 83 5 3 2 5 8. Rengera Ubuzima, Plants Medication Project Center Limited. Rengera Ubuzima, wivurisha ibimera. Mwongeye kwirirwa bakurikiye Isango Star, umugoroba mwiza kuri mwe mwese. Turi kumwe muri aka kanya n'umwanya w'ikiganiro Mutima w'Urugo, ikiganiro cy'umuryango, ikiganiro twunguranamo ibitekerezo cyane cyane ku buryo bwiza bwo kubaka urugo, urugo rwo shingiro y'umuryango, umuryango urambye kandi umuryango wubakiye ku rutare. Uyu munsi rero by'umwihariko turaza kureba ku ruhande rw'ubuzima. N'abantu benshi batandukanywa n'urupfu kubera ko urukundo rwabo ntirwigeze rucogora, ariko ubuzima bukanga hanyuma bukabatanya. Uyu munsi rero reka tuganire, birashoboka ko urukundo rwanyu rwaramba rukazagera ku musozo mushaje, mufite abana, mufite abuzukuru, mukagira ubuvivi ndetse mukagira n'ubuvivure, ugapfa rwose ukava ku isi, ariko hari byibura uvuga uti abana banjye bankomokaho nabo bampaye bankomokaho gutyo gutyo. Ni byiza rero yuko urukundo rwanyu mugira igihe cyo kurwinjoyinga cyangwa se kuryoherwa narwo, mugifite ubuzima ndetse mukagumana ubuzima kugeza igihe muzaba mukuze mushaje, noneho mukava ku isi. Reka rero by'umwihariko uyu munsi tuganire ku buzima. Ubuzima ariko turi buganireho, turaza kureba inkingi za mwamba. Ni ukuvuga ngo ni inkingi zirindwi za mwamba kugira ngo ubashe kubaho urambe, ubashe kubaho kugeza ushaje, ufite abuzukuru, abuzukuruza, ubuvivi n'ubuvivure. Izi nkingi rero uramutse uzikurikije ukazubahiriza koko nk'uko babikubwira, wowe n'uwawe mwazabana nk'uko mwabyifuje, mugatandukanywa no gusaza ndetse n'urupfu. Nguhaye ikaze. Ese izo nkingi zaba ari izihe? Turaza kuba turi kumwe n'abaganga bazi kudufasha kubisobanukirwa, cyane cyane ko ari impuguke zikomeye mu bijyanye n'imirire. Baraza no kwifashisha igitabo. Hano hari igitabo gikomeye cyane, igitabo cyitwa Croquer la vie. Croquer la vie ni ukuvuga ngo ubuzima bubu bwawe, rya ubuzima, mira ubuzima kugira ngo butagucika. Ni ukuvuga ngo ubuzima uramutse ubwifitemo nta nubwo bushobora kugucika. Reka rero nguhe ikaze nawe ucroquer la vie cyangwa se ucroquer ubuzima, umire ubuzima. Kumira ubuzima rero bijyana n'ibyo wariye, imirire myiza. Hari abantu benshi batajya bafata umwanya wabo ngo bagire bite ku mirire, nyamara ibyo turya nibyo bishobora gutuma turamba. Ariko ntabwo ari ibyo kurya gusa, hari n'ibindi byunganira. Ni ingingo zigeze kuri zirindwi turi buganireho uyu munsi. Reka mbaye ikaze, nagira ngo mbanze nikaze abashyitsi banjye. Karibu karibu, muganga Niyonkuru.
amakuru amakuru niyo nkuru ye tuguhaye ikaze mu kiganiro umutima w'urugo ngira ngo twari turabakumbuye hari hashize iminsi tutabonana ariko mpaye n'ikaze na muganga David Jama David amakuru nimeza cyane murakomeye umwana yarakuze ni igisore na mama wameze neza ni byiza cyane hanyuma mpaye ikaze nizera kandi yuko urukundo rwanyu ruzaramba cyane rwose muteganya gutandukana mushaje keretse urupfu gutandukana ntabwo birimo ndavuga nyine gutandukanywa n'urupfu kandi noneho munashaje nkawe niyo nkuru urateganya kuzapfa ufite ungana iki ufite abana bangana gute njye mu mibereho yanjye nteganya ubuzima gusa mba mfite esprit positif mba numva nahora mu byiza gusa mbona imbere ari heza ntabwo nteganya ubwo uratekereza ko wazagira nk'imyaka ijana bishobotse bibaye byiza na nayirenze ni byiza cyane ese ujya ugira uruhare kugira ngo iyo myaka uzayigereho nka hano turi kuvuga ku bijyanye hari ingingo zirindwi nifuza ko tuganiraho zishobora gutuma umuntu yubaka ubuzima bwe bukaramba ndetse akagera ku musozo wabwo afite abuzukuruza afite ubuvivi n'ubuvivure izi ngamba tugiye kuvugaho nka uri muganga urazubahiriza niba hari aho tuvuga ku bijyanye no kunywa amazi hari aho tuvuga ku bijyanye n'imirire kurya ibiryo bishobora kuba bivura ndetse bikanarinda umubiri bijyanye na siporo ndetse n'ibindi ibyo byose urabikora kugira ngo ubashe kubaho iyo myaka yose ibi byose ndabikurikiza kandi niyo mpamvu tuvuga ngo kwirinda biruta kwivuza ni nayo mpamvu ngo ufite ubuzima bwiza ndabona ntabwo navuga wenda ngo mfite ubuzima bwiza njyewe uburyo umuntu amenywa n'umureba njyewe iyo nkureba ndabona umeze neza ufite n'ubuzima bwiza ahubwo ubutaha ujye usubiza ngo yego niyo mpamvu nsharamye yego Jama David nawe aracyari mutoya aracyari mu gihe cy'ubugeni amaranye n'umudamu w'imyaka itari myinshi ariko ndakubaza Jama David wowe n'urubavu rwawe uteganya nawe kuzabana n'umudamu wawe imyaka ingahe ubuzima kuzatandukana gute ungana iki ibintu nk'ibyo bo uretse yenda urupfu rushobora kuza rutunguranye yego ariko icyo nzi cyo n'icyo nifuza kandi ngomba guharanira ni uko nzasaza ugikomeye n'umudamu wawe mukiri kumwe umudamu wanjye tukiri kumwe kandi dukomeye dukundana nkuvuga ngo ibisabwa kuri iyi si kugira ngo umuntu abe afite amagara mazima yego nk'umuntu ugerageza kugira abandi inama ku mirire nanjye ngomba kuzigira kuko mbere y'uko nubaka abandi ngomba kwihera ngomba kuba mwarimu w'ubuzima bwanjye yego kuko buriya hari n'ikintu imana yavuze ngo tureme umuntu ase natwe atware bivuze ngo mbere yo gutwara abandi ugomba kubanza kwiheraho bivuze ngo ngomba kubanza kwiheraho urugo rwanjye n'abanjye no ku bandi aha byiza cyane hanyuma se ujya ukora siporo ujya ukontorora uburyo unywa amazi kuko nifuza ko ibyo tuvuga biba ibintu umuntu wese yumva akavuga ngo nanjye ibi nabikora kandi nabishobora ibyo bintu ujya ubikora cyane buriya ni ngombwa ngo unywa amazi yagenwe amazi yagenwe nk'uko twabonye ko ari ugufata ibiro ugakuba inshuro cumi ukagabanya 333 byanga byakunda ubonye litiro ugomba gukoresha ziriya ari amazi uyanywera rimwe mu gitondo bwira umubiri wanjye umeze neza yego bwira ndi nawe ni ukuvuga ko nkawe ufite ibiro bingahe ufite 78 78 ubwo nuvuga ngo wakoze iyo mibare usanga amazi ugomba kunywa ari litiro ebyiri n'igice ubwo zose urazinywa buri mu gitondo cyane nta n'ikibazo ngira kuko hari ukuntu usanga abantu banywa amazi atera iseme ariko bishobora kuntwara akanya yenda iyo byantwara iminota 20-30 ariko ngomba guhaguruka ariko zimaze nkagira ikindi kintu nkora ariko namaze kwita ku buzima bwanjye bw'ibanze wawu pafekiti ndabyishimiye cyane reka nawe ngo uyikaze wowe udukurikiye birashoboka ko nawe ufite umutware wawe cyangwa se umufasha wawe ariko ukaba utazi uburyo ushobora kumurinda akabaho ubuzima bwe bwose ameze neza afite ubuzima buzira umuze ngo kwirinda biruta kwivuza ni ukuvuga ngo kandi uwa mbere uzamurinda ni wowe ubwawe hanyuma nawe kandi akakurinda ariko noneho mwese mukanarinda n'ubu
n'ubuzima bwanyu buri wese akarinda ubwe akanarinda nubwo umukunzi we cyangwa se ubwo bashakanye ngo ayikaze udukurikiye muri iki kiganiro reka turebe inkingi zirindwi ugomba kubakira ubuzima bwawe niba ushaka ko mukundana mukarambana izo nkingi zimenye hanyuma utangire umufashe kugira ngo izo nkingi abashe kuzigeraho abashe kuzubahiriza abashe kuzishyira mu bikorwa ariko umuntu wa mbere uzamufasha kugira ngo ibyo byose bikunde itsiyo ni wowe ubwawe ngwa ikaze rero udukurikiye ushobora no kutwandikira ubutumwa bugufi urandika ijambo isango usiga kanya wandika igitekerezo cyawe utwerereze kuri nimero 0783417134 ni igitekerezo cyawe kiraba kitugezeho 0783417134 hanyuma ariko kandi nanakubwire ngo turi kumwe n'abaganga turaza no kugura nimero zabo ushobora kubagisha inama ku bijyanye n'imirire mushobora kumenya uburyo uzajya utegura amafunguro ya naya ushobora se kugira bimwe mu biryo ushobora gukenera nabo bafite ubwo bubasha ubwo izo ubwo bunararibonye bwo kuba hari ibiryo bimwe na bimwe bategura hanyuma bakabitanga bakabigurisha bakaba bashobora kuba baguha ubwo buryo bwo gutegura amafunguro meza mu rugo karibu rero mbaye kaze niyo nkuru hari izo nkingi zirindwi hano iyo turebye muri iki gitabo cya Croquer la vie surtout sur des aliments qui guérissent et qui préviennent ngo ibyo kurya bivura ariko kandi binarinda ni ukuvuga ngo ushobora kubaho wivura ariko ukanabaho ugira gute wirinda ni ukuvuga ngo kurwara kwawe niwo uzabigiramo uruhare niwe navuze ko ari ibintu birindwi ariko ndabona ari n'ibintu umunani ni ibintu umunani icyambere ni ikihe niyo nkuru urakoze cyane wakomeje kuvuga ngo ni ibyo kurya icyo gitabo ngo bikubiyemo ibyo kurya umuntu yarya bigatuma yirinda kandi bigatuma yivura kwirinda byonyine rero kwirinda ntabwo ari ibintu bishobora kuza igihe kirekire si ibintu wategereza wenda umwaka si n'ibintu wabona nk'impanuka ahubwo kwirinda ni ukureba hirya y'ibirebeshwa amaso ukavuga uti niba bavuze ngo hari indwara runaka basaba kwirinda hari ingamba zitanzwe izo ngamba ziba zifite ikizihishe inyuma kuvuga ngo impamvu baguha gahunda yo kwirinda ni uko baba bazi ngo niwirinda hari ibyo wakagombye guhura nabyo utazahura nabyo ubwo rero kwirinda ni ukureba hirya y'iby'amaso abona noneho iziriya nkingi umunani wari uvuze inkingi umunani zirahari kandi zishobora kudufasha mu kwirinda indwara zitandukanye inkingi rero ya mbere ni ibyo kurya bivura cyangwa se ibyo kurya bishobora kudufasha kuko byanditswe muri icyo gitabo n'ubundi ngo ibyo kurya byawe birajya biba umuti wawe bivuga ngo ibyo urya nibyo bishobora kukubera ubuzima cyangwa se bikakubera uburwayi yego aha duhe nk'ingero tukiri aho tutari twinjira mu byo kurya ni gute ibyo kurya bishobora kukubera ibikuvura cyangwa se bikakurinda ni nk'iki warya kikakuvura kurya ni urugero rufatika amategeko ngenderwaho ntabwo bivuze ngo niba mfashe wenda isahani iriho umuceri cyangwa se iriho firuti iriho n'ibindi byo kurya bingana gute nateguye nkabirya ngo ubwo nkuzuza wenda igifu ngo ndaba ndiye neza ndaba mpaze ubwo ndaba mbishoboye ahubwo kurya bibwira amategeko icya mbere iyo urya ureba ibyo kurya by'uburyo butatu ibikomeza umubiri ibirinda indwara ibyo byo kurya ukareba noneho n'ibyo kurya bitera imbaraga ibyo byo kurya rero bifite bigufasha kwirinda uburwayi nk'uko tubivuze bigufasha gukomera bigufasha kubaho mu buzima bwiza itegeko rero rya mbere rivuga ko mbere yo kurya ugomba kuba washatse ibyo kurya bibisi mbere yo kurya ibyo kurya bihiye ugomba gushaka ibyo kurya bibisi de salade ugomba gushaka salade wenda urugero igitunguru gitukura cya onyo urunyanya dore ko urunyanya ari n'inshuti y'umwijima inshuti y'igifu inshuti ya porositate iyo ufashe karoti ugafata indimu ukabihuza neza wabikase ronde cyangwa se umuzenguruko ibyo ubishyira ku isahani ugashyiraho ikiyiko kimwe cy'amavuta ya elayo waba ufite ubuki ugashyiraho ikiyiko kimwe ukabirya mbere yo kurya noneho warangiza ugakurikiza ibyo kurya bihiye iyo utabifite ushobora gukoresha umuneke umwe ukawurya hanyuma ugakurikizaho ibyo kurya bihiye ariko mbere yo kurya ugiye ukoresha icyo kurya kimwe
kibisi cyategurira igogora ryawe gukora neza ku buryo ibyo kurya bikugirira akamaro. Akamaro. Bivuga ko nk'abantu tudakunda gufata amasalade tuba dufite ikibazo nuvuga ngo mwigogora. Niho havuka ibibazo by'amara, ibibazo by'igifu. Yego. Urazi ko igogora iyo ryakozwe neza hari ibyo bita metabolism. Yego. Nukuvuga ngo amara akora neza urura rutoya rukora neza none iyo rukoze neza ziranunga mubiri zijya mu mwijima aho ziba ziza kutunganywa neza zikaza kujya mu mutima ukamisha amaraso cyangwa se intunga mubiri aho zikenewe ibyo byatewe nuko ibyo kurya twariye burya bifite umumaro iyo bidafite akamaro cyangwa se ibyo kurya bikenye icyo gihe nta kintu bitumarira ahubwo urarya bikabadeshe bikamanuka mu rura runini bigasohoka ariko nta kintu bisize mu buzima bwawe. Aha. Urukoze cyane tukiraho kubijyanye n'imirire ngira ngo niyo point ya mbere ariko point ni point umunani cyangwa se ni ingingo umunani umuntu akwiye kwitaho hanyuma noneho turikiri mu mirire tubonye yuko ugomba kubanza ukategura ibyo kurya bibisi ubwo ibikunda kuboneka cyane ndi buvugeho ni nka karoti igitunguru inyanya ni nebyo by'ingenzi cyane ukaza gushyiramo wenda iriya ndimu byo kugira ngo mikrobe ziriho ziveho zishireho ariko indimu ifite n'akandi kamaro ko koroshya igogora kugira ngo kuko na acide hanyuma noneho nyuma y'ibyo ukamenya kongeraho kandi wenda nk'agashura mu tugafite utagafite rero udafite ishu ushobora gukoresha nanone betelave radis yego radis n'icuti y'umwijima iyo abantu wenda tuvuge nk'abantu babyumvira abantu bafite ikibazo cy'umwijima haba umwijima usanzwe haba abarwaye indwara za hepatite zitandukanye ushobora gukoresha kiriya kirayi cyangwa se reka tukite dutyo cya radi. Radi ni inshuti y'umwijima iyo umuntu ayikoresheje hari icyo bimufasha kubera ko byunganira uriya mwijima ugakomera ugashobora gukora neza. Ubu rero ku bantu bafite icyo kibazo cyangwa se n'abatarakigira bashobora gukoresha ako kabuto cyangwa se icyo kirayi cya radi kikamufasha. Aha. Abantu bakunda kuba bafite n'umwijima batabizi ubwo nuvuga ngo umuntu ushaka no kuwirinda ashobora kumenya gukoresha ibyo ngibyo afite yego ariko akanihutira kwisuzumisha bakareba niba atanawufite umwijima umuntu ashobora kuwupima akabimenya ko awufite cyangwa atawufite. Hanyuma tukiraho icyo kunywa tubonye ko unywa amazi mbere kuko nibyo Jama yatubwiye mbere ati ni byiza kumenya ibiro byawe ukamenya kunywa amazi ajyanye n'ibiro byawe kandi ukayanywa mu gitondo ukibyuka. Kutanywa amazi Jama David bishobora gutera ikihe kibazo cyane ko nabyo biri mu byo turi buze kurebaho ariko muri ibi biryo hari abantu usanga bakunda kunywa amazi mu gihe cyo kurya bari kurya akaba ari kurya ariko arimo arananywa amazi asomeza amazi ibyo bintu babivuga wiki tukiri ku mirire. Tukiri ku kintu cyitwa imirire n'amazi buriya amazi kuyanywa bisaba discipline. Yego. Hari ijambo nkuru nziza yatubwiye ngo ibyo kurya byawe bibe umuti wawe kandi umuti wawe w'ibyo kurya byawe uze ngo umuti ntabwo ari mwiza byanga byakunda umuti urarura. Yego. Ngo ntabwo dukwiriye kurya ibintu kubera ko bituryoheye ahubwo dukwiriye kurya ibintu kubera ko bigiye kutubera umuti wakomeye. Ni naho twahereye tuvuga ngo ibyo kurya byanjye bimbere umuti. Hari ukuntu usanga abantu birirwa n'amacupa banywa gato karabaye akanywa amazi ariyo amazi ntacyo aba amaze. Yego. Ntuvuga ngo umuntu nk'uko nabivuze umuntu akwiriye kubara ibiro bye yamara kumenya ibiro bye agakubye inshuro 10 akagabanya 333 akabona amazi akwiye gukoresha ntabwo nzi igihe byamutwara kugira ngo ayakoreshe ariko byibuze niyo yenda nk'upima litiro nk'ukwiriye kunywa litiro 3 yenda byibuze niyo yanywa ebyiri yayindi mwe akaza kuyinywa ku manywa ariko amenshi agomba gukoreshwa mbere y'igihe kuruta mu gitondo nta kindi kintu kiragera mu nda. Amazi yageze mu nda akora gute aragenda akabanza agasukura mu nda inzira yose y'amazi inzira y'ibyo kurya yose bigenda gute kubera iki kunywa amazi mu gitondo buriya nk'uko twayibonye amazi ni ikintu kinini kigize umubiri tuvuge 73 by'ibigize umuntu ni amazi. Amazi afite akamaro mu gutuma amaraso abasha gutembera neza. Amazi afite akamaro mu gutuma cya gifu kibasha gukamura neza ibyo kurya twariye. Amazi abasha kugira akamaro ku mpyiko. Amazi ni meza cyane kuko buri rugingo rwose rw'umubiri kuko amazi iyo ageze mu maraso yoroshya amaraso
none amaraso akaza gutembera na za ntungamubiri zikabasha kugera kuri buri gice cy'urugingo kiyakeneye kizikeneye mu gihe gikwiriye ariko iyo utanywa amazi amara uburyo ufite umwuma udasanzwe kuko n'umubiri ntabwo uba wuzuye namwe ntungamubiri ntabwo zigera ahandi zakabaye zigera nk'uko bikwiriye igifu nacyo kiba gifite ikibazo ubundi baravuga ngo nk'uko wateka mu isafuriya ntuyoze ukongera ukayiteka ukongera cyangwa ukajya ku isahani utayoze ni uko biba bimeze iyo umuntu atanywa amazi bivuze ngo amazi ni meza ku buzima bw'umuntu ukwiriye kunywa amazi mbere yuko ikindi hari ukuntu amazi dukwiriye kuyakoresha nanone iyo ubona amazi wenda ufata nka litiro nyinshi hari abantu baba bafite ibiro byinshi usanga rero umuntu afite nk'ibiro biri bumusabe kunywa litiro eshatu urumva litiro eshatu kuzinywera icyarimwe byagorana ariko hari ukuntu uzigabanya mu bice hari amasaha yo kunywa amazi gufata amazi mu gitondo kare kare wakamuriyemo indi amazi arimo teyi romari cyangwa time cyangwa se n'igisura ushobora gukamuriramo indimu ukayanywa mbere nko mu masaha kumi cyangwa se saa cyenda uryamye ariya mazi aba ashyushye ugakamuriramo indimu ugashyiramo ibiyiko bibiri by'ubuki cyangwa se kimwe noneho mu gito ubwo ni ngo niba unyoye amatasi abiri muri ayo masaha ubwo wumve itasi amatasi abiri angana na litiro ukomeze uryame noneho niba ucya mu gitondo hari abasigaye litiro ebyiri uzinywere rimwe burira umunsi umeze neza cyane kandi wihagarika neza ukumva uraruhutse urakoze cyane tukiri ku kamaro k'amazi ni ukuvuga ngo tuvuye ku bijyanye n'imirire imirire twabyumvise ko ugomba kumenya ibiryo ugomba kurya kandi byuzuye indyo yuzuye ni ukuvuga ngo iriho bya bindi bidatetse ugakurikizaho ibitetse hanyuma nyuma ukaza kunywa ariko nyuma y'iminota 30 umaze kurya ni ukuvuga ngo izo ni zoropa kandi noneho ikindi nijoro mu mirire ntabwo ari byiza kurya ibiryo bigize gute byinshi cyangwa se ibiryo biremereye nuvuga ngo nijoro umuntu afata uturyo tworoheje kandi dukeya hanyuma noneho ariya kuri ariya mazi ku mazi jamara koze cyane bisobanuye neza kandi nk'uko bakomeje babivuga muri icyo gitabo bavuze ko imihagarike y'umuntu ikeneye amazi ku buryo bungana na 60% ni ukuvuga ngo abantu bagiye bavuga bitandukanye abahanga bagiye bavuga bitandukanye aravuga 73 aravuga 60 hari n'abavuga 75 yego ubwo rero bavuga ko uruhu ruba rukeneye amazi impyiko amazi ubwonko amazi umwijima amazi igifu amazi urumva ko ingingo zose z'umubiri zifite uruhare kuri ayo mazi umuntu aba anyoye ni byiza rero ko umuntu anywa amazi mbere y'uko umubiri ukakara hari igihe unywa amazi ugasa n'uri kuzimya imodoka ugasa n'uri gusuka wenda amazi mu isafuriya yayashiriye ibyo rero ni ikibazo iyo bavuga amazi ntago bavuga icyayi ese unyweye icyayi ntago kibarwa nk'amazi iyo unyweye amata ntago abarwa nk'amazi kuko hari abantu bamwe batekereza ko kunywa bishobora no kugendana n'ibintu umuntu aba yanyweye ku munsi inzoga ni ukuvuga ngo hari igitabo kigenga uburyo bw'ibinyobwa n'uburyo bwo kubikora ntabwo nakizanye ariko cyo kivuga ngo nkenerwa ya mbere mu buzima ni uguhumeka yego igikenewe cya kabiri mu buzima ni ukunywa ukunywa umuntu yavutse akenera arahumeka icya kabiri akorerwa aranywa umwana aronka iyo atonse bamuha amazi cyangwa bakamuha amata cyangwa oya amata ntabwo yanywa ukivuka ushobora kuvuka bakaguha utuzi ari uruhinja ariko ntabwo yavuga ngo bamuhe amata ubwo rero icyo ubanza ni amazi ayo mazi rero nayo niba ugomba kuyanywa hari uburyo ugomba kuyanywa nyuma yo kunywa amazi uko ugenda ukura niko bakwereka ibyo ugomba kunywa n'igihe ugomba kubinywera ntabwo rero bavuga ngo kuva nyoye icyayi amazi nanyoye ndayihoreye oya amazi agomba kunyobwa mu gihe cyayo ndetse n'icyayi nacyo cyiza ntabwo ari ibyayi byose icyayi cya romari time siteviya ibintu nk'ibyo bikanyobwa mu gihe cyabyo urakoze cyane tukiri aho ngeze ubu banezerewe kuko amazi ariko ariya mazi ntabwo abarwa urakoze cyane kubisobanura kuko hari nk'abantu bashobora kumara ukwezi amezi abiri anywa amata anywa icyayi anywa igikoma akumva ko aranywa ntacyo bitwaye ndetse n'umubiri ugakomeza ugenda ariko umunsi yazagira hasi n'ibishaka bibe nyuma y'imyaka 30 ntabwo azahabyuka hano turi kiri muri iki gitabo tugeze ku mazi barakubwira ko n'amagufa y'umuntu y'umubiri w'umuntu aba
abakeneye amazi kugira ngo agire elasticite ngo kugira ngo abashe kugira kuriya gukweduka gukomera ndetse n'ibindi ubwo byumvikane ko amazi ari ingenzi ikindi amazi ibakomoje ku mpyiko hari abantu benshi basigaye barwara impyiko denku akajya kwa muganga bakamupima impyiko basanga arwaye impyiko koko bagahita batangira kumutangiza ikintu imiti kubera ko deja ageze ku rwego impyiko zitagikora zidafite n'uburyo bwigaruriro ndetse ukabona umuntu bahise bamushyira kuri dialyse nyuma y'imyaka ibiri cyangwa umwaka umwe arwaye impyiko kuko basanze ntagaruriro ariko ibyo byose byaragiye biterwa no kutanywa amazi abantu bakibwira ko kunywa inzoga ari byo bishobora gutuma umuntu atagira ikibazo kunywa icyayi kunywa igikoma kunywa amata ngo nanyweye nanyweye nyamara ntumenye kuri kwiyangiriza umunsi uzaryama hasi kubera impyiko uzaherayo ntabwo uzabyuka uzivuza kandi menshi kuko dialyse imwe irahenda cyane nyamara iyo uza kubimenya wari kunywa amazi ni ibintu byoroheje bitanagoye tukiri aho tujye ku ka gatatu icya mbere twabonye ni imirire myiza diet cyangwa se alimentation iri rwose équilibré hanyuma noneho tubona no kunywa amazi rwose en sa propre qualité ni ukuvuga ngo amazi ni amazi yitwa amazi kandi aba ari amazi meza ni nacyo kintu gihendutse ku isi yego amazi meza rwose kandi ukayanywa en litre zijyanye n'ibiro byawe nyuma y'ibyo hari ikindi umwuka umwuka ni kimwe mu bikenerwa ni ukuvuga ngo hakenewe n'umwuka umwuka reka awutubwireho muganga urakoze cyane ibintu bijyanye wenda n'umwuka mwiza turabivugaho hari igihe umuntu abyuka mu gitondo kare ukajya hanze ugafata akuka keza abantu batari babyuka ari benshi ushobora kubyuka mu gitondo saa kumi n'imwe ugafata umwuka mwiza cyangwa se saa kumi ukajya hanze iwawe ukicara ahantu heza hatuje ugafata umwuka mwiza umwuka mwiza rero ni iki ushobora kumara ukwezi utariye ariko ukajya unywa dukeya wenda bakarwana serumu ukabaho ushobora si byo se nibyo pe ushobora kumara icyumweru utanywa ariko ukabaho ushobora kumara iminsi itatu utarya utananywa ukabaho si byo ariko ntabwo wamara umunota cyangwa se amasegonda angahe udahumeka bivuze ko ikintu cyitwa guhumeka umwuka mwiza ni ikintu cya mbere mu buzima bisaba rero ngo niba ari icya mbere wakibona ute umwuka imana yawe uduhaye ku buntu turawufite ariko nanone ni umwuka duhumeka mu kirere cyanduye ikirere cyanduye rero ntabwo ushobora kuvuga ngo ndagikuramo ariko turi kukugira inama ngo byuka mu gitondo ufate akuka keza noneho ako kuka kazaturuka hehe imana yaduhaye ibimera byiza natire iyo ufite ahantu heza hari ibimera cyangwa se ushobora kujya munsi y'igiti ugafata ako kuka keza ako kuka gashobora kugufasha cyane kugira ngo uhumeke cyane ko ibyo bintu bijyana na siporo cyangwa se bikajyana n'ingingo ya kabiri ya kane tugezeho yitwa akazuba ako kazuba rero kaboneka ubundi nyuma y'akazuba keza kiburasirazuba karaye karigenda none dore ngako karahingutse akazuba urumva ariko uri kukabona ukuntu gaturutse hirya ako kuka keza rero twabonye umaze kugashakisha uri aho ngaho saa kumi n'imwe n'igice akazuba karatangiye kuza kakazuba rero gategereze akazuba nikaza karaza gafite vitamine D iriya vitamine iragufasha cyane ikora ku ruhu ku bafite melanine nkeya zirito nawe urabyumva abantu bafite melanine nkeya bahita bumva bimeze neza kuko ako kazuba kazana vitamine D yo gufasha uruhu ubwo kakanarinda kanseri y'uruhu nk'uko bivuze karinda akazuba keza ubundi gatuma umuntu ahora umuntu ukunda kota akazuba ahora akeye mu maso yishimye ntabwo ushobora kumubona ngo usange afite umunkanyari kandi ku bana izuba ryiza ritera igikuriro ritera gukura ugakura amagufa agakomera abana bavuga ngo baragwingiye bijyanye n'impamvu runaka
iyo bagiye babashyira ku kazuba bakota hari nkubwo indwara iteye cyane ku bana bato b'impinja bavuka bakunda kuyita hari indwara bavukana bakavuga mu muhondo jaunisse iyo ndwara iyo wayirwaye hari uburyo bagomba gushyira mu cyuma cyabugenewe ukaba aho ngaho ariko iyo bagusezereye bagutegeka kujya ugenda ukamwotesha akazuba ka mu gitondo katarakarya ubwira ati mushyire ku kazuba iminota runaka nirangira ukumva izuba ritangiye kukariha umukureho bijya biba bitewe n'iki nuko iyo ndwara idahangana n'izuba ahubwo iyo mushyize ku izuba hari ibintu bigenda biba byiza bivuze ngo uruhu rwacu rukeneye akazuba ka mu gitondo nta nubwo ari uruhu gusa ahubwo izuba ridufitiye vitamine D idufasha cyane nene ndabwira abantu b'ababyeyi kugira ngo abana banyu mujye mushyire ku kazuba nyabuna babone vitamine D urakoze cyane ngira ngo tumaze kubona ko hari imirire myiza hari kunywa amazi hari ndetse no kuba wajya ku kazuba ariko twabonye n'umwuka duhumeka hari igihe rero wowe na sheri wawe mwigumira mu nzu mukumva ko ubuzima burangirira aho ngaho nyamara ni byiza ko mugira n'igihe cyo kujya musohoka mu rugo mugatembera nk'iyi minsi noneho hari abantu benshi bari mu rugo batari gukora kuri mu rugo ntabwo ari impamvu yo kugira ngo ubuzima bwawe burangirire mu nzu muri filime mu buriri nibyo birarangiye ahubwo ni igihe cyo kugira ngo ujye usohoka ujye hanze wotse akazuba ugaruke mu nzu ushobora gufata igihe cyo gusoma igitabo ushobora gufata igihe cyo gutembera n'ibirenge ugatembera hanze neza ku makaro cyangwa se simbizi uko hameze iwawe niwe ubizi ariko please take time and go out kugira ngo ubone akazuba kakwinjiremo kugira ngo ubone umwuka mwiza uguhumeka ni byiza gukingura amadirishya y'inzu ni byiza ko mugira na rido mugashyiraho akarido du jour kugira ngo umuyaga winjire mu nzu ni byiza rwose yuko uwo mwuka tuharanire kuwubona kandi noneho duharanire no kubona ako kazuba ni ibintu tudaha agaciro ariko muri bya bihugu byatubanjirije gutera imbere bo barabizi kuko bafata n'igihe cyabo bagasohoka bakava mu rugo bakagenda bagiye gushaka ubuzima bagiye gushaka umwuka mwiza ku nyanja ku kivu reka mbare ko mvuga kuko twe turagifite nyine ikivu nabo buri bafite ibyabo bivu bafite ibyabo biyaga bafite izabo nyanja bajyaho ariko bafata igihe bakajya muri vacances bakajya guhumeka bakajya gushaka umwuka ndetse n'akazuba umwuka mwiza reka twihute tugere kuri exercice physique gukora imyitozo physique ni ikintu tudakunda gukora ndetse niyo tubonye abantu bajya muri siporo umugore n'umugabo turavuga ngo bari bararenzwe cyangwa se baracyahararanye simbizi ukibwira yuko batazagumana cyangwa se batazasazana bakijya muri siporo nyamara ariko byakubaye byiza bagisazana bajya muri siporo tujya tubona abakecuru bakuze abakecuru nyabakecuru bo muri bya bihugu byateye imbere still bo baracyatembera bakora siporo ukabona barakora siporo kandi arashaje ni umukecuru ariko wareba uwacu we w'iyo myaka ukabona arimo aragenda yunamye ari ku gakoni kubera iki ko ntarwo yigeze amenya ko gukora siporo bishobora kumugira akamaro reka mikaze muganga Jama David nawe atubwire kuri exercice physique murakoze cyane undi imyitozo nayo dukora yego umuntu burya yemerewe byibuze iminota 210 210 hayi ubwo nge nta n'icumi nkora byibuze niyo minota wakabaye ukora muri siporo mu cyumweru yego 210 ni ukuvuga ngo ku munsi ntabakwiriye gufata nk'iminota 30 yego gukora ka siporo kugira ngo umubiri ushyuhe ikindi buriya siporo iyo ugiye kuyikora ugomba no kumenya uko ubuzima bwawe buhagaze kuko siporo nziza niyo uba warandikiwe na muganga iyo bibaye byiza muganga agomba kukwandikira siporo ugomba kwisuzumisha ubuzima bwawe ukamenya uko buhagaze muganga akaba ari kugenera siporo ukwiye gukora kuko buriya siporo nazo zirimo ibice byinshi akenshi zirimo ibice bitatu nubwo usanga ari ndende ariko akenshi ni ibice bitatu hari izikomeza umubiri hari izinanura umubiri hari n'izituma umubiri uhumeka izo guhumeka gutuma ibihaha bikora neza tubere nko kwiruka umuntu wakoze siporo yo kwiruka atandukanye n'uwakoze siporo yo guterura hari noneho n'imyitozo ngororamubiri ituma utu egizerisisi dutoya ni ukuvuga ngo ni muganga ashobora kukwandikira siporo akurikije ibiro byawe akurikije imyaka ufite akurikije niyo ngo ubwawe ukwiye kujya kwa muganga akakugenera siporo ukwiriye gukora genda n'ibiro byawe n'ubuzima ufite muri icyo gihe niyo ngo siporo rero nayo
ninziza nziza ariko buri wese ku gitike aho umuntu ava akagera yemerewe sport kuko buriya sport ni imwe mu bituma nanone buri rugingo ruguma mu mwanya warwo ntirusaze ntiruzimwe umugese nkuko twabibonye kare mu ndahiro nihaye nitagenda bwa nti nzasaza ngikomeye yego sport ni imwe mu ntego ngomba kwiha kubera iki nawe ngo sport iyo nyikora umubiri wanjye urakomera Rero n'abango nshobora kugarura akaboko nkagakoza aho nshaka ni imyitozo ngororamubiri. Nshobora kudakora siporo zo guterura. Bitewe n'uko yenda imyaka yanjye kugenda izamuka ariko byibuze ngakora imyitozo ngororamubiri. Kumva ko buri rugingo narushyiraho nshaka bigakunda. Urakoze tukira aho ngira ngo hari abantu bihutira gukora siporo bakiruka nka bakajya muri gym tonic bakajya muri piscine siporo ziratandukanye ariko batarigeze bakonsulta muganga hari ikintu bita infarctus cyangwa se kwicwa n'umutima wagize ngo crise cardiaque ngo cyangwa yagize ikindi kibazo ese aba bantu koko gukora siporo utazi niba ari yo siporo ijyanye n'ubuzima bwawe byaba ari ikibazo kibazo kubera ko uzasoma neza cyo gitabo zatubwira ngo umubiri wacu umeze nk'imashini yego imashini cyangwa se wenda tuvuge reka tuvuge imashini yari yose yego ntabwo imashini wapfa kwikorera entretien utarabyize ahubwo wabyigiye ni ubwenza gute kuvuga ati hari kubura iki ngiki ari cyo dukora rero n'umuntu nawe impagarike bisaba kuyitondera igihe cyose utazi ngo ndakoreye siporo ni ngombwa kugenda ugakonsulta muganga akakubwira ati fite cyangwa se akakubwira ati genda ukoreye siporo niyo ukwiriye ibiro byawe bikeneye ibi indwara yawe ntiyemerewe ibi nk'ibyo hari n'abasiporutife tuzi bicwa n'umutima kandi tuzi ko siporo ari umuti w'umutima ugasanga wenda nk'umuntu yakinaga umupira n'umufutubarere cyane ukomeye ariko ugasanga ngo aguye mu kibuga umutima ngo yishwe n'iki ni umutima impamvu nuwe ngo aba yarakoze siporo ariko atandikiwe na muganga aho icyo bita kwiyizera hano tubwo nkora siporo nta kibazo nagira ukiyumva kiriya kintu nacyo gishobora gutuma ugira ikibazo cy'umutima ukarwara ukazagera naho ukwica utari ubizi bivuze ngo ikintu cya mbere burya gikomeye ni ukujya kwa muganga akagusuzuma akakumenyera siporo ukwiriye gukora ni iyihe ese ubuzima bwanjye buhagaze bute ese nemerewe siporo zo guterura ko nzikora ese njye nkora imyitozo yo guhumeka kwiruka kugira ngo ibahe ihumeke neza ese aho ibaha byanjye bifite ubwo bushobozi byibuze nakwiruka nk'ibirometero bingana iki ese muganga niwe ukugenera akakubwira ati wasumbura kwaha none ibihaha byawe byamaze kumera gutya niwe ukubwira ati wakora siporo iyi n'iyi bitewe n'uko ubuzima bwawe buhagaze gutya muganga akakugenera wenda icyo turibuze kwibaza turibaza duti se umuntu yakora kontorore mu gihe cy'amezi angahe kugira ngo amenye siporo akwiriye gukora niba nayikoraga uyu munsi ejo wenda nkaba nabaye atarape n'indwara bizagenda gute nyuma y'amezi angahe ngomba kwisuzumisha icyo nicyo nacyo cyane ngira ngo tukire aho twihute tujye ku kintu bita etat d'esprit positif byibuze amezi atandatu yakwiriye urakoze cyane hari ikintu cyitwa guhora iteka wizera cyangwa urebera ubuzima mu ndorerwamo iri positif cyangwa se kureba aheza kuko hazaza ari heza ubuzima ukaburebesha amaso y'icyizere kuruta ko watakaza icyizere ubu turi mu bintu bigoye abantu bamwe batakaje akazi abandi batakaje uburyo bw'amafaranga n'ubushobozi kubera covid ndetse icyizere cyabo cy'ubuzima kigenda gipimwa ku mashyi ku buryo batekereza bati buyonza kuba ameze gutya ntabwo biba byaragenze gutya muri iki gihe abantu badafite icyizere nyamara gutakaza icyizere cy'ubuzima ngo ni kimwe mu bishobora gutuma n'ubuzima bw'umuntu bushobora kwangirika nawe rero birashoboka ko ushobora kuba nta cyizere cy'ubuzima wifitemo reka twumve muganga adusobanurire buriya ngo kuba wizeye ko ubuzima bushoboka kuba wizeye ko ibyiza byakugeraho kuba wizeye ko marigre y'uko uyu munsi uri muri zeru ariko ejo bizahinduka ukaba wizeye ko bishobora guhinduka ngo nicyo cyonyine gishobora kuba igishoro cy'ubuzima uramutse rero utizera gutyo ngo nta kintu byaba bimaze ahubwo uba umeze nk'uwapfuye ahagaze reka nabyo abitubwire urakoze cyane Regine mu by'ukuri iyo ngingo ni ingingo ikomeye ni inkingi y'umuryango ni inkingi ya sosiyete abantu bose tugomba kubaka kuri iyo nkingi tugomba kugira en esprit positif gutekereza ko hazaza ari heza hari igihe umuntu ahora atekereza ati ejo noneho nsinzaramuka ejo se bizagenda bite bijyanye n'ibibazo bitwugarije uti rwose noneho turapfuye turashize
ugahora muri ibyo turapfuye ejo bimeze ute ugahora utekereza ibibi gusa ukumva ko ejo ari habi ariko mu byukuri twari dukwiye gutekereza ko ejo ari heza kuvuga ko ejo ari heza si uko wakuraho kwirinda si uko wakuraho kugira ingamba ukurikiza zikurikiza ariko unagira icyizere kiriya gitabo baravuga bati kugira icyizere cyazaza ni imwe mu ngabo ikingira umuryango ikindi bavuga ko mu gihe cy'ibibazo mu gihe cy'ingorane abenshi bashakira ibibazo mu kwizera Imana abandi bagashakira ibisubizo bamwe bashakira ibisubizo mu kwizera Imana abandi bagashakira ibisubizo mu gusenga abandi bagashakira ibisubizo mu kuba wenda bafite bagenzi babo ariko icya mbere baje kuvuga bati kwimenya ndetse no kwitekerezaho byimbitse ugatekereza neza cyangwa se icyo bise medite se medite kwitekerezaho neza ibyo ngibyo bishobora kumera nko guha ikirahuri cy'amazi umubiri ufite icyaka kuba umubiri ufite inyota kuba umubiri udaheruka amazi ukawuha ikirahuri cy'amazi akonje numva ko umubiri wamererwa neza bisobanuye ngo kwitekerezaho d'une façon positive ukanakomeza kwizera no kuzirikana kandi ngo ukanasenga bimeze nko gushyira ikirahuri cy'amazi mu mubiri ufite inyota urakoze cyane hari umugabo ubabanye n'umugore umugore amumereye nabi batabanye neza cyangwa se umugabo akababanye n'umugore umugabo ari bumereye nabi umugore mbese ubuzima butaryoshye yumva butamuryoheye yumva hari ikibuze uwo muntu akageraho atakaza icyizere cy'ubuzima ndetse rimwe na rimwe icyizere cye akumva kigerwa ku mashya akumva ntibigishoboka ntagishoboye kubaho bamwe baraniyahura tujya tubyumva abandi se bakishora mu biyobyabwenge uwo muntu tumubwire ngo iki ese aramutse ageze icyizere cy'ubuzima hari byinshi yagaruza mu buzima bwe hari ejo hazaza yagaruza cyangwa se byarangira aho ngaho jama utubwire murakoze cyane ubundi ntabwo dukwiriye gukora ibintu uko tubyumva ahubwo dukwiriye kubikora nk'uko bikwiriye kuba biri uko bikwiye kuba biri bivuze ngo niba wumva wihebye ukaba ufite umuntu mubana ariko ukabona bitagenda neza ntabwo ari ngombwa ngo wiye ku buzima ahubwo nuvuga ngo ukwiriye guharanira ko ubuzima bwawe bubaho ukavuga ati noneho nakora iki cyiza kandi gifitiye akamaro ubuzima bwanjye atari ukugira ngo buburi ahubwo bube bwiza kurenza nk'uko uko bukwiriye kuba bumeze nicyo kintu umuntu akwiriye gutekereza nuvuga ngo dukwiriye guharanira kugira ngo tubeho neza kubaho neza rero ni ugukora ikintu uko gikwiriye kuba gikwiriye gukorwa ntabwo ari ugukora ikintu uko dukwiriye kuba twagikora mu buryo bwacu kugira ngo duhime abandi twatwawe n'amarangamutima yendese buriya nko kwiyahura akenshi nta nubwo ntabwo ari ukwikunda nta nubwo ari ugukunda mugenzi wawe akenshi baravuga ngo nanjye muhime akenshi usanga uriya muntu areba aba yabaze nabi ariko umuntu wikunda agakunda na mugenzi we ntabwo yakora ikintu nk'icyo ya esipuri negatifu ntabwo wabonye esipuri pozitifu ngo wagiye muri negatifu wabonye ubuzima bwawe burangiriye aho ntabwo uba ureba byari twavuze ntabwo uba ureba hirya y'iby'amaso yawe areba nonaha uyu munsi nubwo nubwo hari ibitagaragara uyu munota nubwo hari ubutunzi uzatunga uyu munota butari kugaragara ntibikwiyeho ko buhari niba uyu munsi ubona ukennye ntibikwiyeho ko ejo uzabukize niba uyu munsi ubona mu rugo bitameze neza mutabanye neza ntibikwiyeho ko ejo muzabana neza niba ubona uyu munsi nta kazi ufite ntabwo bikwiyeho ko ejo uzakabona ibintu byose bihishwe mu minsi ariko tugaharanira gukora hari n'ikintu tujya tugomba kwireferaho yego twirefera ku banyabwenge tukirefera ku batubanjirije bafite ibitekerezo bagize uzarebe noneho reka twirefere kuri Yezu bavuze ngo Yezu ngo ni inshuti yawe natwe ni inshuti yacu tugitangira bitubwiye Yezu afite cyangwa se Yezu mu bijyanye n'imyemerere ari kumwe n'intumwa ze yarababwiye ati mujye musenga muti ujye uduha ibyo kurya byacu ryari by'uyu munsi ntabwo yavuze ngo iby'ejo cyangwa se iby'umwaka utaha cyangwa iby'ukwezi kuko yari azi ko
ibitekerezo byabo burya birebe bya none ibyejo ntago babibona rero natwe tujye tureba ko burya nubwo bya none tugiye kubisaba nibyo dukeneye ariko hari ibindi duhishiwe tutazi bizaze ejo urakoze cyane ese hari uburwayi umuntu ashobora kuba yagira guturutse ku kuba adafite icyizere cy'ubuzima kubura iriya gahunda twari turi gusomera ngo isoza yego bavuze ngo avoir un esprit positif kugira icyizere cy'ahazaza ni ukuvuga ngo iyo udafite icyo cyizere ugira ingaruka zikomeye icya mbere ni ukurwara indwara y'umutima twaje kuyivugaho indwara y'umutima akenshi iterwa cyane cyane nuko umuntu aba yatekereje binyuranye n'ibyiza cyangwa se yatekereje negativement iyo yatekereje negativement ugira ikibazo cy'umutima wumva ejo ntabwo nzabaho kubera impamvu ibyo nari mfite ntibigikunze ibyo hari igihe ushobora kugira iduka ugahomba ubonakunze aragiye ibyo aramemukiye biranze cyangwa arapfuye imodoka nari mfite iragiye sibyo imitungo nari mfite irabuze ukumva ko ubuzima bwawe bugenze bute buhagaze ariko mu by'ukuri ugomba kwigirira icyizere burya icya mbere ni ubuzima iyo uriho byose ubifite upfa kuba ufite ubuzima ubwenge intekerezo zimeze neza kandi hamwe n'ibyo kurya Imana yaduhaye nta kibuza ubwenge bwacu buzamera neza nitubukoresha nk'uko bitegetswe mu bintu bishobora gutuma umuntu bishobora gukomoka ku ndwara yo kwiburira icyizere burya byavamo no gusara n'ibisazi byaza ngo ikindi mu byibuho utagira gahunda yego nuvuga ngo no kwibagirwa reka tuvuge kuri kanseri zimwe na zimwe kugeza uyu munsi mujya muvuga ko abaganga cyangwa se abahanga bavuga ko kanseri itagaragaza ikiyitera direct ko ishobora kuba iterwa n'ibindi bintu byihishe bitagaragara nk'akababaro agahinda gakabije k'igihe kirekire ese ntabwo umuntu yagira kanseri biturutse n'uko yatakaje icyizere cyane nuba ngo muri kwa gutakaza icyizere guhora witekerezaho nabi kuko ushobora kurwara kanseri y'ahantu hatandukanye nuba ngo niba hajemo stress tayari ubwonko bukaba bwananiwe ntibugikorana n'ibice by'umubiri neza icya mbere kiza n'igifu uhita ukirwara kuko usanga hari abantu wumva bataka mu bitugu n'igifu cy'ibibazo ugasanga akenshi umuntu afite umubyibuho ugasanga akubwiye ati njyewe nta nubwo ndya byinshi nta nubwo ndya ayo mavuta ariko ugasanga wamubaza se ubuzima bubaye bute mwaganira ugasanga yitekerezaho cyane yitinda ariko akitindaho mu buryo butari bwiza yego ngo kurwara kanseri birashoboka no ku ngingo zitandukanye no kubaka urugo bigera bikananira aha reka ku kantu tuzanakagarukeho cyane kuko ingo nyinshi abagabo n'abagore bareba imibereho bafite uburyo batabanye neza ugasanga icyizere cyo kubaho kirabuze noneho ugasanga ahubwo we atangiye kubaho nk'utariho agatangira kubaho nk'utariho reka tuzabigarukeho birashoboka ko wabana n'umuntu uri umukene wari waramenyereye kumuhahira uyu munsi bikaba byanze ariko ntabwo ari impamvu yo kugira ngo aguteshe umutwe utakaze ubuzima ahubwo nicyo gihe cyo kumwubaka ahubwo nicyo gihe yagakwiriye kukubaka akakubera umuti ariko uko bitabaye nawe ukwiriye gushaka ingamba zatuma umentena cyangwa se ugumisha hamwe amahoro yawe y'umutima kugira ngo uzabashe gushaka n'akandi kazi bikunde utari wasara hari n'abantu bavuze ku kibazo cy'ubusazi umuntu yasara yego gusara biterwa n'ibintu byinshi bitandukanye ariko hari n'ikintu wenda twavuga twasomye n'uburi muri iki gitabo ni nk'akagingo twari dusa n'abasize ikintu bita gukoresha ibintu byangiza ibiyobyabwenge inzoga nari ntibubigereho ariko urumva nk'imiryango myinshi twari turiho twari tukivuga uko kuntu umuntu umwe ashobora kuba abangamiye mugenzi we bikanaba intandaro yo kumva ko urugo rugize gute rumunaniye ugasanga agize ibibazo agize depression ari kudevelopa ari kugutuma za ndwara ziri kuronike zizamuka diyabete umutima n'ibindi mwavuze umwijima ndetse n'umubyibuho we ukaba ikibazo nawe ubwawo ibyo byose twari turi kubiganiraho ariko noneho reka twihuse tugere ku kindi twabonye imirire myiza twabonye umwuka twabonye akazuba
twabonye ego kunywa amazi meza kandi ahagije tunabonye noneho no guhora iteka utekereza positive guhora iteka wumva ko ibyiza biri imbere byiza biri imbere humura reka muhumurize umugore udukurikiye cyangwa se umugabo udukurikiye reka mahumurize we never know ejo hazaza ntago tuzwa ameze ariko ni heza kuri wowe ntukangwe nibiri kuba mu buzima bwawe ubona bidashoboka ariko ejo hazaza ni heza twabonye ko gusenga bijya byubaka cyane umuntu agahora anezerewe kandi afite ibyiringiro nubwo abahereye kuri zero ariko ikintu nkunda abarokore bakunda kuvuga baravuga ngo na nyuma ya zero irakora ubwo nanjye mise ndifatiraho ariko ngende umukatolike ariko na nyuma ya zero imana irakora hanyuma noneho tujye kuri kariya kantu ibiyobyabwenge abantu benshi biyahuza ibiyobyabwenge nyuma y'uko bamaze kuba bakire reka mbari ko mvuga imiryango myinshi ikize yumva kunywa inzoga ari fier ndetse wareba inzoga umuntu anywa ukabona na marikeri amarikeri ni inzoga zikomeye cyangwa se ukabona ya miryango ikennye umugabo aranywa surudubiri cyangwa top chief sinzi ukuntu batwita utanamenya n'amazina ariko turatuyoga twose ukabona turakaze nakubwiye ngo turakaze ese gufata ibiyobyabwenge byangiza umubiri ku ruhe rwego byica umubiri ku ruhe rwego ntabwo tubivuga kuko turi abantu barwanya inzoga ariko turabivuga kubera ko turi kuvuga ku buzima byangiza ubuzima ibyatuma umugore n'umugabo barambana bakabana imyaka yose yabo kugeza bashaje bagatandukanywa n'urupfu ubwo rero ni inzoga ziri mu bishobora gutuma batandukana kandi igihe cyabo cyo gutandukana kitageze urakoze cyane mu by'ukuri wenda reka ngira icyo mvugaho abantu baraza gutekereza wenda ngo bijyanye n'imyemerere ariko imana irema umuntu yaremye ibiremwa byinshi ariko igeze ku muntu ngo nicyo kiremwa cya mbere imana yaremye gifite ubwenge bwose bushoboka noneho icyaje kubabaza ni uko mu biremwa byose byaremwe ikiremwa kiyangiriza kandi kibishoboye kubyirinda kikiyangiriza cyashobora no kwikorera ibintu byiza cyangwa se kikiyangiriza kibizi ni umuntu umuntu nicyo kiremwa cya mbere kiyangiriza ku bushake gute rero umuntu agomba kwiyangiriza akoresheje itabi nacyo ni ikiyobyabwenge turabizi ushobora gukoresha inzoga zikarishye nk'uko umaze kubivuga ushobora kwiyangiriza nanone ukoresheje ziriya zikarishye twazivuzeho nizo zindi tutazi n'amazina yazo ariko zishobora kwangiza ubuzima bw'umuntu kuko iyo umuntu amaze gusinda kwikontorora bishobora kudashoboka ku buryo umutungo yari afite wenda ari bufashishe umuryango ashobora kumarira hehe mu kabari ariyo mpamvu ubushakashatsi bwaje kugaragaza ko burya abantu benshi bakena bitewe n'uko batikontoroye umutungo bakawukoresha nabi noneho abashakashatsi ba David bakora ibijyanye n'ibimera cyane bo baza kubona ko burya hari n'ibimera bishobora gutuma umuntu agabanya ibibazo by'ibiyobyabwenge bakaguha ikimera kigufasha kugira ngo ube wahagarika byibuze itabi ryakumbere ikibazo ube wahagarika inzoga yakubase ukayivaho niba yarakubwiye yarakubereye ikibazo bakagushakira ikimera wakoresha kugira ngo ibyo bibazo ufite bigabanyuke ngo rero icyo kimera nacyo kirahari kuri irengero ubuzima barakiguha ni ibyo kurya bisanzwe bikagufasha ku buryo ibyo bibazo bishobora kugabanyuka umuryango wawe ugatekana ugatera imbere urakoze cyane tukiri aho tunahasoza ikiganiro cyacu kuko tugiye kwakira ibindi biganiro tukiri aho ubundi kunywa inzoga bishobora no gusahura urugo amafaranga y'urugo akajya yigira mu nzoga ku buryo unagirana ibibazo n'uwo mwashakanye ntimwumvikane kubera gusa amafaranga ajya mu nzoga uretse n'ibyo inzoga zitera uburwayi butandukanye nk'amakanseri kanseri y'ibihaha igifu n'ibindi bitandukanye umwijima zica intege umubiri imitsi ubwonko impyiko ngira ngo n'imyanzuro ugafata itabibereka kuko buriya nta muntu wajya kwica udatanywe imyanzuro buriya uzi ko mu kigeragezo cya nyuma satani yakoresheje kuri yesu ari inzoga kandi ntabwo byasabye ubwinshi kubera ko bayikoresheje ku rubingo
urumva ni ikigeragezo ni tekinike ya nyuma isozereza ibindi bigeragezo byose bibo ariko karakomeye kubera iki gatuma utaguma mu bushake bw'ibyo washakaga gukora urakoze cyane ngira ngo mwabyumvise reka abakunzi bacu dusoreza ahangaha ikiganiro cyacu ariko nkubwira ngo buri wese nyamuneka buri wese bishisho ry'uwo mwashakanye mubere ijisho mubere urukundo umushakire ubuzima aho kugira ngo umushakire ibyamugirira nabi tubonye ibintu bitandukanye imirire myiza umubyeyi mu rugo mutima w'urugo nakurikirane iyo mirire arebe uko bimeze mutware w'urugo nawe niba mu bushobozi bwawe bushoboka gerageza ujye uha ubushobozi urugo rwawe ruhahe bijyanye n'iyo mirire kugira ngo mugire indyo yuzuye hanyuma kandi mugene amazi meza yo kunywa atetse meza kunywa amazi adatetse ni bibi hanyuma mumenye gukora siporo mumenye gusohoka nimugoroba mujye kuri ka kazuba karangira kaze nite cyangwa se mujye ku kazuba ka mu gitondo mbese mufashanye mu rugo umufashe kunywa amazi igihe cyayo mwibutse hanyuma mukore siporo ariko kandi nubwo ntimuheranwe n'agahinda k'ibibazo murimo ahubwo mwungurane ibitekerezo muhumurizanye munasenge cyane kugira ngo murusheho kugira cya cyizere cy'ubuzima kuko twabonye ko utwo tuntu twose ari two twubatse ubuzima reka tubahe nimero za muganga ku bisigaye mushobora kumwibariza mukagisha inama n'abaganga kuri rengera ubuzima urengera ubwawe icyambere twebwe turi kuvugaho ni imirire myiza ibyurya niwo muti wawe hanyuma nimero do telefone murakoze cyane nk'uko uje kubisobanura ni nkuru nziza Emmanuel kuri rengera ubuzima wivurisha ibimera ni ku kinamba cya mbere hano kuri sitasiyo Kobire nimero dukoresha ni 0788 389 0839 0789 389 0839 urakoze cyane reka mbashimire imana ikomeze kubarinda bye bye ikiganiro ni mutima w'urugo dukomeze n'ibindi biganiro ubiteka abane namwe nazanye muze yo Urashaka kugabanya ubunini ukoresheje uburyo bwiza butagira ingaruka? Urashaka se kubaho utagira indwara zikwataka iteka ugahorana ubuzima buzira umuze? Wari uzi se ko hari ibimera Imana yashyize ku isi ngo byunganire mu kukuvura indwara waba ufite? Sobanukirwa ibijyanye n'imirire myiza, massage na reflexology, maze n'izo waba urwaye urebe ngo zirahunga. None se ubu nabigirane. Tega amatwi nkurangire, ndetse n'abafite ibibazo by'umubiri n'indwara zitandukanye nabo babyumvireho. Igisubizo cy'ibibazo by'umubiri wawe ni ivuriro rengera ubuzima wivurisha ibimera. Tugurisha kandi tukanaranguza ubuki bw'umwimerere, igisura, romari, timu, stevia, ibumba ry'amoko yose n'imitobe y'imbuto. Tuvura dukoresheje imiti ikomoka ku bimera muri rengera ubuzima. Dusohora imyanda n'uburozi mu mubiri. Abafite ikibazo cya tirikominase muri rengera ubuzima turabikemura. Ababaswe n'inzoga n'itabi tugufitiye umuti ukomoka mu bimera maze ukabivaho burundu. Mu ivuriro rengera ubuzima wivurisha ibimera dusuzuma indwara zitandukanye tugatanga ubuvuzi bukomotse ku bimera tugakangura imyakura y'umubiri ibi bizwi nka reflexology massage dutanga inama ku mirire n'ibyo kurya ubujyanama ku bafite ihungabana ndetse n'amahugurwa ku mishinga iciriritse ku bafite ibibazo by'indwara zo mu nda nk'igifu amibe ndetse n'izindi ndwara zitandukanye indwara zifata mu ngingo nk'umugongo na rubagimpande igisubizo ni ivuriro rengera ubuzima wivurisha ibimera dukorera ku kinamba cya mbere hafi ya sitasiyo Kobire nyabugo ku muhanda ujya Kimisagara mu nyubako ya Kaizen Hotel muradusanga kandi muri gare ya Musanze ku muryango wa karindwi uhereye kuri Virunga ukaba umuryango wa kabiri uhereye kuri Agence ya Shalom ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri 0782 390 389 cyangwa 0782 8531 5588 Rengera Ubuzima Plants Medication Project Center Limited Rengera Ubuzima wivurisha ibimera azanye muze yo kwemerera ni imibiri yanyu Segero, segero.